nshingiye kuri performance nziza nagize. Ese urabizi neza ko wagize performance nziza? Yego, hari igihe ukora ibintu nawe ubwawe ukabyumva ko wabikoze neza. Ukabyumva ko wabikoze neza. Urakoze cyane. Umwamikazi mu bwiza, ese urabizi ko uri mwiza? Ndabizi. Ushingiye kuki? Ku buryo nsayo nirebye. Reba abantu bakurebaga bose, ubu ni we mwiza muri bo. Kurikira Buganza TV, kora subscribe, sharinga, comment, uri kumva mubikore byose. Tekino yahageze. Next time I'll be there. Akaba ari nanjye wabaye the top model, Rwanda Global Top Models wa 2023. Igitangira audition ya mbere ninjye watsindiye iryo kamba. Ni nanjye wabaye best model of Karisimbi 2024, ndetse mba na best male model of the best summer male model of Supra. Nkaba nkorana na The Stage, nkorana na n'Inyange company n'andi makampani atandukanye, nkaba ndi umumurikamideli w'igihugu. Murakoze. Kibonye neza cyane cyane nko mu karere nahoze mbamo nkorera Mio Fashion, bateye imbere ntago nge nkihari ariko byari bimeze. Ndabashimira cyane abo nasize ko bagerageje impano zacu ntizijye hasi ahubwo zikazamuka. Gendo rutoroshye kuba twategura igitaramo ngiki cyo gutanga ama award. Kabari award twatanze mu byiciro bitatu, harimo the best model of the year 2024, tukagiramo the queen of beauty 2024, tukanagiramo the best style awards 2024. Yes, mwongeye kwirirwa rero bakunzi ba Buganza TV. Uyu ni wa mwanya wanyu mukunda muri benshi hano. Rero uyu munsi rero turaza kugenda tureba byinshi bigiye bitandukanye mu kirori nk'iki ngiki. Hano rero tuhagaze ni kuri Yego Center Rwamagana, ku kigo cy'urubyiruko cy'akarere ka Rwamagana. Yes, nkuko mubireba rero murabona hari abantu benshi bagiye batandukanye b'urubyiruko. Rero nta kindi bajemo, baje mu birori bisoza umwaka. Birori bisoza umwaka cyangwa se icyo bise twebwe twamenyereye nka bye bye vacances, kubera yuko murabibuzi neza yuko abanyeshuri bari mu kiruhuko, ariko uyu munsi no kuvuga ngo benshi ejo uyu munsi bararara bagiye, cyangwa se uyu munsi ejo umunsi w'ejo nibwo bazaba bagize iki, bageze mu kazi. Yes, rero reka tugenda ducishamo amaso kugira ngo tuze kugenda dusangira bino birori. Turaza kwegera abantu benshi bagiye batandukanye batubwire uko babyumva. Duhuye n'icyamamare, uyu bamwita Keya Boy, n'umuntu udasanzwe cyane, no munyamapiano, kuri piano ararenze, kuri piano mood ararenze. Reka rero akomeza twibwire, atubwire nuko yabibonye. Keya Boy, twakubonye muri kino gitaramo, twakubonye nk'umuntu udasanzwe uri kuririmba kuri stage watwitse. Ese nibiki wabashije kubona hano, wabonye bimeze bite hano muri iki kirori cyacu? Ibyo nabashije kubona hano, nabashije kubona hari ibintu byiza kandi bijyanye n'urubyiruko. Hari nko kuzamura impano z'urubyiruko, nibyo twajemo, kuzamura impano zacu. Dufite impano nyinshi zitari nkeya, tutagakwiye kwihererana. Dushobora kuvana ku rwego rumwe bikunze tukazigeza ku rundi rwego. Turi kumwe n'aba fashion babaye abambere batatu bambere babashije guhabwa ibihembo bigiye bitandukanye. Rero tugiye guhera ku wabaye nomine mu bahungu, sibyo? Tugiye guhera ku wabaye nomine mu bahungu, atubwire ibanga yakoresheje kugira ngo kino gihembo akegukane. Bakwitende mbere na mbere. Nitwa Ruhonoka Abdul Karim. Ruboneka Abdul Karim. Yego. Yes, rero iki gihembo bagwaye cyitwa ngo iki? Cyitwa ngo iki? Yego. Iki gihembo na award y'umwaka wa 2024. Yes, award y'umwaka wa 2024. Ese iyi award ni irihe banga wakoresheje kugira ngo iyi award bashe kuba wayitsindira? Ibanga nakoresheje nta rindi nuko no gukora umurimo ukunze kandi uwushyizeho umutima
burya icyo washyizeho umutima ntabwo gipfa kunanirana, niryo banga nakoresheje gushyiramo umuhate mu byo nkora, birangira nyine ryegukanye iri rushanwa. Yes, ndabibona wambaye neza, wambaye imyenda igezweho. Imyenda wambaye bayita ngo iki? Ni complete za Louis V. Complete Louis V. Louis V bwoko ki? Louis Vuitton. Yes, Louis Vuitton. Yes, bayita Louis Vuitton, ntabwo ari Louis V. Aho ngaho ubukozi y'indi company, si byo se? Yes, rero nkuko mbireba uyu mujeni rero urabona kaberewe cyane. Tugiye kukubaza rero, uvugishije ukuri, iki gihembo wari ugikwiye? Yego. Ushingiye kuki? Nshingiye kuri performance nziza nagize. Ese urabizi neza ko wagize performance nziza? Yego, hari igihe ukora ibintu nawe ubwawe ukabyumva ko wabikoze neza. Ukabyumva ko wabikoze neza. Urakoze cyane, ndakubona ku dusuko twiza cyane, byo rwose wahabaye, sibyo? Rero iki gitaramo urakibona ute? Iki gitaramo ni cyiza cyane, cyashimishije abantu benshi cyane. Ese urabwira iki urubyiruko rwaheze mu biyobyabwenge, mu nzoga n'itabi, cyangwa se rutabasha kumva ababyeyi ariko ruri ahangaha, kugira ngo niki rwakumviraho cyangwa se niki rwajya rugukurikiranaho nkawe nk'umujeni? Ikintu nabwira urubyiruko ruri aha ni ukubaha ababyeyi mbere na mbere. Icya kabiri ni ugukora ibintu byabo babikunze, apana kujarajara mu bintu, nyine bagafokasinga ku kintu kimwe akaba ari cyo fokasingaho. Niba ari modo ni modo, niba ari densa ni densa. Yes, urakoze cyane. Rero njyewe niba mu ngwanyo nizi Fiston, uranzi neza. Yes, hano rero turi kumwe n'undi mukobwa. Uyu mukobwa niwe wabaye uwa mbere mu bakobwa, cyangwa se niwe wabaye uwa mbere muri fashion y'umwaka. Reka tubanze atwibwire bite ye mukobwa. Ni byiza. Amakuru yawe? Ni meza. Amazina? Uwasekeri. Uwasekeria. Uwasekeri, urasa neza pe. Urasa neza cyane. Urakoze. Ese iki gitaramo wakibonye ute? Nakibonye, ni cyiza pe, ni byiza. Iki gikombe cyangwa cyereka abanyarwanda bakirebe, iki gikombe cyitwa ngo iki? Ni award y'umwamikazi w'ubwiza. Umwamikazi mu bwiza. Ese urabizi ko uri mwiza? Ndabizi. Ushingiye kuki? Ku buryo nsayo nirebye. Reba abantu bakurebaga bose, ubu niwe mwiza muri bo. Ntabwo nyine ari uko ninjye mwiza, ahubwo nyine uko babonye wenda ko ari cyo nabo nararusha abandi nyine. Yes, urakoze cyane, ushubije neza. Ese kino gitaramo cy'urubyiruko ubu urabasha kukibona gute wowe? Ni cyiza, byagenze neza, ntabwo byagenze uko twabikeka, kuko hari imwe twateguraga bikanga nyine ku bigendanye n'ubushobozi. Natwe tuba turi abanyeshuri, hari byinshi tuba tudafite. Yes, urakoze cyane kandi Imana iguhe umugisha. Rero hano hirya gatoya naho turi kuwabaye nomine nawe mu bakobwa, ari nawe waje ari ku mwanya wa gatatu. Turaza kugenda nawe gatoya, watwibwira? Yego, nitwa Muziranenge Madina. Muziranenge Madina. Muziranenge Madina. Madina, iki gitaramo wakibonye ute? Neza cyane, ni ibintu nari niteze ko byagenda gutyo. Undi mbere byajyaga nk'izi saha bigapfa, kazamo utubazo, ariko ubu ngubu ndishimye pe. Urishimye, wambaye neza pe. Ese urabyumva ute kuba uhagaze ahangaha abantu ari we bateze amaso baje kukureba? Ni ibintu bitangaje pe, nyine nabasha no gusobanura muri njye. Ufite imyaka ngahe? 17. 17. Ese ibi bintu uzabikomeza? Yego. Urabikunda? Yego. Yes, rero nkuko twakomeje kugenda tubereka byinshi bigiye bitandukanye, turaza kugaruka no ku muhungu ubica bigacika hano mu karere ka Rwamagana, ari nawe wateguye iki gitaramo cya fashion. Rero nta bindi, uyu nguyu niwe nyiri Lion Fashion. Rero turaza kugenda twigana byinshi bigiye bitandukanye, atubwire ibyo yateguye cyangwa se n'inzira yabicishemo kugira ngo ategure. Bamwita nde? Nitwa Mizerwa Kusari, nkaba ndi CEO wa Lion Fashion Agency nk'uko wahoze ubivuga. Akaba rwari urugendo rutoroshye kuba twategura igitaramo nk'iki ngiki cyo gutanga ama award. Akaba ari award twatanze mu byiciro bitatu, harimo the best model of the year 2024, tukagiramo the queen of beauty 2024, tukanagiramo the best style award 2024.
so rero nk'uko nabimeje kubibabwira ni igitaramo byadufashe igihe kugitegura ndetse binadufata indi minsi yo gukora amakompetisiyo kugira ngo tubashe gutoranyamo abakobwa ndetse n'abahungu babaye aba mbere, hanyuma abandi baje muri top 10 bagahabwa certificate uko mwagiye mubibona. Nyaprocinga as long as mafite time ndi mu gihugu njyewe nanamanuka nkaza nka kwisangira huri. Yes, kubera fashion umaze gutambuka ibihugu bingahe? Maze gutambuka ibihugu 8. Wabitubwira? Nigeria, Johannesburg, Uganda, Tanzania, Congo, Kenya, Mozambique, Malawi. Ariko nkandi expectinga kujya ejo bundi muri Poland. Ese ibyo bihugu byose ugenda ubanomine cyangwa haraho utsindwa? Bimwe nabigiyemo bitewe nuko namamarije Inyange, kuko namamarije Inyange industry nari customer yitwa Kasa, so kugenda ubona ama connection, ariko ibimwe byanatewe na award nagiye ngira nka za Global n'izi Karisimbi Awards, nazo zituma nyine ngenda mba nomine. Ariko iyo ugiye mu ma event yo hanze nago bisaba kuba uri nomine, so bisaba just ibyo wakoze. Yet icyo ni kibazo cyiza, no kuvuga ngo twebwe icyo tubatekerezaho no kuvuga ngo hari union management nyine iba iridinga ama agence yose ari mu gihugu, cyane ko urugaga rw'aba muri Kamideli nago rurumvikana cyane mu gihugu cyacu, ariko turacyakora ubuvugizi ari bwa advocacy bwo kugira ngo turebe na wa wundi uri mu ntara twamufashe iki, kugira ngo tureke kubyiharira bireke kuba muri Kigali cyangwa se. Niyo mpamvu no ushobora kuba nemeye nkaza, hari umuntu wumvaga nk'abambwira ngo ndatangaye kuba mbonye Tekino hano, yumvaga nyine ko ari ibintu bidashoboka ko nashobora kuza. So ariko iyo mushaka ko mwubaka ikintu wikuraho rya zina ukamanuka ukareba na wa wundi uri hasi kugira ngo umumotive, kugira ngo nk'ubu ngo kuko mweretse ko bishoboka, ubu nawe ari open, byatumye benshi bansaba nimero, byatumye nubwo biba ari ibintu byiza. Tuba turi kugenda tubagereraho byinshi bigiye bitandukanye. Hano turi kumwe n'undi munyamideli araza kutwibwira nawe. Mazina yanjye banyita Niyonjyanshima Hope, andi umukobwa w'imyaka 18, andi umumodo. Niyonjyanshima Hope uri umumodo muri Lion Fashion nawe? Nayikuriyemo bantoza, ariko ngo ntago nkiyibarizwamo kubw'impamvu z'akazi. Iyo mpamvu uraza kuyitubwira cyangwa n'uburyo bw'umwihariko? N'uburyo bw'umwihariko. Yes. Rero Hope turaza kukubaza ibibazo bigiye bitandukanye. Iki gitaramo mbere na mbere wakibonye ute? Nakibonye neza cyane cyane nko mu karere nahoze mbamo nkorera Mio Fashion, bateye imbere ntago nge nkihari, ariko byari bimeze. Ndabashimira cyane abo nasize ko bagerageje impano zacu ntizijye hasi ahubwo zikazamuka. Urakoze cyane. Rero dukomeje kugenda tubasha gucishamo amaso kuri iki gitaramo, twakomeje kubona utanga ibihembo. Hano wari uhari nk'iki? Nari mpari nka Rwanda Global Top Model, umumodo w'uyu mwaka 2024. Nkaba mpari nk'umumodo wahakuriye wahitoreje igihe kinini kuva mu bwana bwanjye. Dusubira inyuma gatoya, ngo wari uhari nka Rwanda Global Top Model. Wowe ni wowe cyangwa nicyo gihembo ruje gutanga? Ni njyewe. Ni wowe Rwanda Global Top Model 2024. Wow. Urakoze cyane. Ubu ngubu mpagararanye n'icyamamare. Yes, rero Hope nkubwira yuko urakoze cyane kandi Imana ikomeze guha umugisha, keretse niba mugenzi wanjye hari ikindi kibazo yakwibariza. Murakoze namwe. Muri garukure izo ngero zibonamo uburyo rero kwiganaho byashoboka. Ibirori byose nk'uko tujya tubigira mu karere Nyakubahwa Meya, turasaba ko byajya bitangizwa n'itorero ry'u Rwanda kandi rigahabwa agaciro mu kuryubakira ubushobozi. Nk'uko mubizi itorero riri mu byo u Rwanda rwandikishe mu murage w'isi. Ntabwo ari ikintu twajya twihererana, ahubwo ni ikintu n'abanyamahanga bajya batubonaho. Igihe ibintu byacu byose bitangiwe n'itorero bigasozwa n'itorero, bazabona ko icyo twasabye kwandikwa mu murage w'isi twari tugikeneye. Hari ibindi bitarandikwa ariko bigomba guhabwa agaciro, harimo agaseke, imigongo, ingoma n'ibindi. Uburyo tunarangaye ingoma, hari ibihugu bishobora kudutanga kuzandikisha
kuko ni umurage dusangiye cyane cyane mu gice cya Afurika y'Iburasirazuba. Dukeneye kandi ibigo by'ubutore, dukeneye ibigo by'ubutore bitari ibigo by'urubyiruko gusa, ahubwo ari ibigo by'ubutore bitoza indangagaciro n'amateka cyane cyane amateka y'aka karere turimo. Hari imirenge tuzi ifite ayo mateka, umuzi wayo uracyahari n'ibisigisigi twashingiraho tukubaka ubutore buhamye, birimo umurenge wa Fumbwe, umurenge wa Gahengeri, umurenge wa Munyaga n'umurenge wa Kigabiro. Muri uru rugamba turimo nyakubahwa meya, turasaba ababyeyi kurudufasha cyane mu kwimakaza indangagaciro z'umuco nyarwanda mu rugo. Umuganura ukajya ubera mu rugo, abantu bagahera mu rugo mbere yo kujya ahandi, mu rugo hakaba igicumbi cyo gutoza indangagaciro. Ibyo tubahigiye imbere ni uko dufatanije tuzabigeraho. Tunashimire abadususurukije, ari Garukurebe, ari n'abakinnye imikino njyarugamba ya kungufu. Nagira ngo mbabwire ko kuri iki gicamunsi ari igicamunsi cyiza cy'igitaramo cy'urubyiruko, cyane cyane ko abenshi bari bamaze igihe mu biruhuko, bikaba birimo gusoza ejo ari itangira ry'amashuri. Ni byiza rero yuko urubyiruko iyo rugiye gusoza ikiruhuko twajya tugaterana tukaganira, tukagira igitaramo nk'iki dusangiye kitugarura kuri wa muco nyarwanda, umuco gakondo wacu. Umuco w'Abanyarwanda ni umuco wihariye kandi wuzuye kandi ukungahaye ku bikenewe byose. Bimwe mu bigize umuco nyarwanda byatangiye kwandikishwa mu murage w'isi na UNESCO, ariko ibitarandikishwa nibyo byinshi. Twasuye urubyiruko rukora imirimo inyuranye kandi bigaragara ko ibafitiye akamaro, ikagirira n'abandi bagenzi babo akamaro. Ni byiza rero yuko ibyo dufite tubasha kubibungabunga, tubasha gufatanya nk'urubyiruko, tubasha kwiga gukorera hamwe, ariko tukanatekereza bigari byagutse nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora bidutoza. Muri bimwe mu byo twahisemo nk'Abanyarwanda, twahisemo kuba umwe, gukorera hamwe. Buri wese mu rubyiruko ntabwo afite amikoro yatuma abona igishoro gituma agera ku byo ageraho byose kandi byiza mutekereza. Icyiza rero ni ukuba umwe, ni ugukorera hamwe. Icya kabiri yatubwiye ni ugutekereza byagutse, gutekereza bigari. Niba ukora umurimo uyu n'uyu, igikorwa iki n'iki, wigarukira aho ngaho uri gusa, ahubwo gerageza kumva yuko wacyagura kikaba kinini, kikakugirira akamaro, kikagirira n'abandi akamaro, n'igihugu n'isi yose akamaro. Mutekereze rero bigari kandi byagutse. Ikindi yatubwiye ni ukumenya kubazwa inshingano. Mu rubyiruko akenshi iyo bishyize hamwe usanga umwe n'umwe agira ati akavamo, akagira utwo twari bufashe bagenzi be, yakimuka abonye akazi ahandi, udufaranga duke bari bafite bakatujyana. Ntabwo ari byo. Tugomba kubazwa inshingano, buri wese akabazwa ibyo agomba gukora, yagira n'icyo akuramo akakibazwa. Ni imirongo cyangwa ibintu bitatu nyamukuru nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhitiyemo nk'Abanyarwanda kandi bitubereye binatunogeye. Iki gitaramo rero ni igitaramo gisanzwe kandi cyiza cyerekana bwa bukungu bw'umuco. Nagira ngo mbasabe yuko abari hano mwaza gukomeza kucyumva, kugikurikira, kukireba, ariko ntibirangirire aho ngo tubisijya, ahubwo buri wese agire icyo akuramo, ari bucyure, icyo ari butekereze cyamufasha, kigafasha na bagenzi be gukurikirana, gutera imbere no kumva yuko abantu bashobora gukorera hamwe kandi ari urubyiruko bakagera kure hashoboka. Nagira ngo rero mbifurize kuza kugira igitaramo cyiza no gukomeza kwishimira iki gitaramo. Ndabizi mu bitaramo nk'ibi by'urubyiruko ntabwo ari byiza ko abantu bavuga amagambo menshi, ahubwo ni ukutanga umwanya kugira abantu baze gutarama, banahiganwe, hanyuma n'abaza gutsindira ibihembo babitsindire koko bagize icyo bakora. N'abasigaye rero bataza wenda muri ayo marushanwa nabo batangire gutekereza uko ubutaha bazaba barimo. Mu bitaramo nk'ibi tunagaruka kuri bya bibazo byugarije urubyiruko, harimo
kunywa ibiyobyabwenge, ubuzererezi n'ubwomanzi, gutwara inda zitateguwe n'ibindi n'ibindi. Ibyo byose rero ni ibyugarije urubyiruko rwacu, ariko twebwe nk'ubuyobozi dufatanyije namwe nk'urubyiruko ibyo byose twabirwanya kandi tukabitsinda. Icyangombwa ni ukumenya ikibi gitandukanya n'icyiza, bityo ikibi kikarusha imbaraga icyiza, icyiza kigatsinda ikibi tukacyamagana kigatsindwa. Mwese rero mujye muzirikana ibyo bibazo byugarije urubyiruko kandi dufatanye kubirwanya. Nanasoreza ku bijyanye n'icyizere mpa urubyiruko ruri hano, nuko nk'ubuyobozi bw'akarere tuzakomeza gushyira imbaraga mu gushakira urubyiruko aho rwajya ruhurira, rukigishwa indangagaciro na kirazira, rugatozwa mu itorero imbyino, umuhamirizo, indangagaciro na kirazira. Niyo mpamvu imirenge itari ifite ibigo by'urubyiruko turimo kugenda tuyishakira uburyo naho byahagera. Ubu twari dufite ikigo cy'urubyiruko cya hano Rwamagana, tukagira icya Kitazigurwa, tukagira icya Mwurire, tukagira n'icyafumbwe, nibyo byakoraga cyane ku buryo bugaragara. Ejo bundi dufatanyije na Croix Rouge y'u Rwanda twafunguye icya Mwurire na Nzige. Hari ikindi twatangiye gufungura kiri mu nzira, naho bitaragera ibyo bigo by'urubyiruko turatekereza ko bizahagera vuba, kugira ngo urubyiruko rugire aho ruhurira, rwidagadure, runaganirizwe kuri za ndangagaciro na kirazira. Rero sindi bubashe kubana namwe kugeza igihe igitaramo kirangirira, ariko bari hano nababwira ngo murahishiwe, igitaramo gihari ni cyiza kandi gifite byinshi cyiza kutugezaho.